imana imana irababara ifata icyemezo cyo guhindura isezerano yari yavuganye na se bajya kumuregera abana be Eli baramubwira ngo abahungu bawe bakora ibyaha bibiri bikomeye bitumye tutazagaruka mu rusengero ibitambo biratuvuna twebwe tubona inuma zinungura twavunitse inka tuzibona twavunitse intama tuzibona twavunitse none ibintu tuvunikira tukabizana gutambira Uwiteka abahungu bawe barabitoba bana banjye se mwagiye mwihangana mukaririmbira mukuri no mu mwuka k'Imana izabagirira neza bakajya bamamata ariko ubundi ni munacumura Imana izabagirira neza nta kibazo hikirebe inyuma isigaye ireba ntikireba umuti misigaye ireba hera ngo ntikira uwo Imana yahinduye sisiteme y'imirebere ngo ntikireba umuti misigaye ireba inyuma abandi bati isigaye ireba inyuma ntikireba umutima abandi bati ireba umutima ntireba inyuma mbese byabaye akutuma kandi wabona bene Eli baje mu materano bati wahamanati yewe wahamanati we ayi siyabonga ayo data we wavuga uti mbega abahungu bafite amavuta aho muri Amerika y'Amajyaruguru munyikirize haleluya abaje gusenga haleluya bambaye ijipo ndanda wavuga uti mbega abapantekote beza we mbega abapene bambara ibitambaro we n'amatwi bakayapfuka bene Eli bazi kujijisha basa n'iby'idini ribasaba ariko ntibasa n'iby'ijuru ribasaba bafite ukuntu bazi kubishushanya bafite ukuntu bazi kubihusa bafite ukuntu bashyiramo amanote meza abarokore ntibakibeshera inyuma y'urusengero basigaye babeshera mu rusengero umuntu akaza akibeshera atamfitiye byinshi mu kiganza kiwe harimo ibyiza gusa binese sumutima uzimo ari mu kihe kiganza k'ikiburyo kigira neza ikimoso kikahonda munyikirize amena urwo rugendo rwo guhinduka no kuba icyaremwe gisha rusaba kwihanganira ubusharire bwose aya barakwanga muri korango ngiye baranyanga ngo bareba abakire gusa ngo abakene ntibatwikoza ngo noneho ibintu ngo byarahindutse ngo abakire nibo basurana ngo abakene ntago batureba ubwo uzabana na Lazaro wowe ngo Lazaro muzicarana ngo twebwe ngo idini ryacu ngo ryaraducupije itubuza kwisiga ntuze hano nkasa ubururu aha nkasa umutuku idini ryacu riraducupiza we ritwambika birebire we riratugora we ubwo uzahinduka umere nka Esiteri wowe umukobwa wabaye ahantu hari makeup yanga kuzisiga kubera urugendo rwo guhinduka wabonye ibibero by'umugore ramure baramubwira ati naho ndiho naho napfa ziko nkundwa amen kandi Yesu ampa ibyo nkenye byose ngaho amatayi yawe yajyane nta gahunda mfite amatayi yawe yasohokane nta gahunda nge mfite yo gukora icyaha muri iki cyumba ndagenda ndi isezerano ry'inzozi na rose kandi sinshobora kwiyanduza zitarasohoka aya mashina ya Yesu amashina shukwa Yesu haleluya haramubwira ngo biragatsindwa biragatsindwa nubwo Imana itarantabara ariko yiwereresha urambona mu bikote mu kapatifari yandoteye wowe ikirimo imbere kiraruta ibikote
nambaranye kirimo hano ico nambaranye ico nambaranye ico nambaranye kizanyiza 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 haramwe ngo shi hoshi Potifar umujinyi uramwica muka Potifar ataraka atararakara nturakizwa uburyo mwarabubuze mbubahe hari uwabuze bitanu ngajya gusambana mbimuhe hari uwabuze imyenda ngajya kugura mini nyamuhe amafaranga hagende yambare mini agenda niba uburyo warabubuze hano twakiterateranya tukarugu ariko impamvu ituma tudasubirayo tureba koko hanyuma ugahita ugira amatayi hanyuma ukageza wemeza abagabo n'abasore bose bo mu icaci ati murabona ukuntu mfite amata hari yo ugiye gusezerana mu rukiko kirahengamo ariko impamvu ituma tutabyambara ngo twigire nk'uko abisi bashaka dushyireho ingo y'inkizi pusi turareba umudugudu amashyi menshi kwa Yesu bikaba imateka bigakomera Imana igira ikora ikakirema Imana itanga amahoro ndagira utera amahane turagushimye ko waturinze iminsi yose ishize uyu munsi wa none mwami Imana itariki mwami Imana yacu o data wera washimye yakenda ko zaturi hano dushima duhimba izina ryawe Wagukiye kukuri Imana itagira gitangira Tugushimye mwami Imana kuduhurije hano muri nzuti zina ryawe Waturindiye abashitsi baturutse mwami Imana kure ubageza hano kuri umunsi wa none kwirango dusangizanye ibyiza waduteguriye Turakwinginzira mwami Imana hamwe n'indirimbo tumaze kumva koresha abakozi bawe mwami Imana wabwe icyubahiro ku butumwa bwose bwumvikaniye mu matwi yacu Tugiye kwakira ijambo ryawe tugiye kumvugana natwe koresheje umugaragu wawe mwami Imana yacu kwamaganya udafatanya natwe kugushima muri iteraniro
turifuza ubwiza bw'Imana ngo bukomeze kuboneka ahantu unyuriye umukozi wawe mw'Imana yacu duteze yombi ngo twumve icyo uvugana natwe urakoze kugiye kumukoresha urakoze mw'Imana kumwuka wera amuyobora kandi mwuka wera akadusobanurira kurusha uko we yavuga tugukomeye amashyi Imana yacu imbundu zivugirizwe kumvise usaba kwacu mu izina rya Yesu amen Amen. Yesu ashimwe. Tuzamura amaboko yacu duha Imana icyubahiro. Hallelujah, hallelujah. Nitwa Joseline Mukatete ndi umukobwa ndi umukristo mu itorero rya Gatenga, paruwasi ya Gatenga, ururembo rw'umujyi wa Kigali. Turashimira Imana kubana namwe uyu munsi n'iby'igiciro gikomeye cyane ko mwadutekerejeho kugira ngo tuzaze kubana namwe. Imana ihimbazwe cyane. Turashimira umushumba w'itorero waduhaye ikaze n'abandi bafatikanya kuyobora itorero Imana ibahe umugisha duhaye agaciro ubutumire bwanyu mwarakoze cyane kuturarika mu ruhando rw'abavuga butumwa benshi bari muri iki gihugu mushumba Imana iguhe umugisha Hallelujah Hallelujah Turashimira namwe mwaje gutarama uyu munsi Imana ibahe umugisha Iki giterane gifite abaterankunga babiri bakomeye uwa mbere ni Kristo yashoyemo amaraso mutorankunga wa mbere w'iki giterane ni Kristo wo yashoye amaraso se twamuha amashyi byakunda muterankunga wa kabiri ni nge nawe twemeye kuza ngo twumve icyo Yesu avuga mwashyizemo amafaranga ariko Yesu yashyizemo amaraso umva rero biraza kugenda neza mwuka wera ari muri iki kirere rwose Imana irahari muhumure imitima yanyu tuze Imana irahari n'udusigisigi tutuntu mwagiye mwumva cyangwa muri kumva nibyerekana ko Imana ihari nimugira ubwoba Imana irahari Bethlehem haleluya Imana iri muri iki kirere kandi murabizi ko iyo twaje inaha tuba twaje kwa mama tuba twaje iwabo w'itorero rero nimugira ubwoba Kristo arahari Hallelujah hallelujah Reka dusome ijambo ry'Imana ariko mbere yuko dusome ijambo mbahaye intashyo zabera bose aho twateraniye Imana yaradushoboje mwakira intashyo za benese Amen Dusome igitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri umurongo wa 12 turasimbuka dusome n'umurongo wa 30 Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri murongo wa 12 dusimbuke dusome n'uwa 30 Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya kabiri murongo wa 12 dusome mu izina rya Yesu Haravuze ngo kandi bene Eli bari bigorji ntibari bazi Uwiteka kandi abo batambye uburyo bagenzaga ibitambo by'abantu bwari ubu umuntu wese iyo yatambaga igitambo umugaragu w'umutambyi yarazaga bagitetse inyama afite icyuma cyarura inyama cy'ingobe eshatu akagitikura mu isafuriya cyangwa mu ibirika cyangwa mu nkono ivuga cyangwa mu nkono ivuga ikintu cyose icyo cyuma cyajaburaga n'icyo umutambyi yendaga uko niko bagenzaga abisiraheli bose babaga bagishiro ndetse batarotse ibinure umugaragu w'umutambyi yarazaga akabwira umuntu watambaga ati "Inyama zo kosereza umutambyi bikuko adashaka izitetse ahubwo arashaka imbisi" kandi iyo umuntu yamusubizaga ati "Niba marakotse ibinure urabona kujyana ibyo umutima wawe ushaka" nawe yaramusubizaga ati "Oya urazimpa nonaha kandi nuzinyima ndazijyana ku mbaraga" nuko rero icyaha cyabo basore kirakomera cyane imbere y'Uwiteka kuko cyateye abantu kuzinuka igitambo cy'Uwiteka murongo wa 30 uravuze ngo icyo gitumye Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga iti "Nukuri nari naravuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose ariko none Uwiteka aravuze ngo ntibikabeho kuko abanyu bahari bo nzubaha ariko abansuzugura bazasuzugurwa amen
Luka ubutumwa bwiza kubwanditswe na Luka igice cya 22 ubutumwa bwiza kubwanditswe na Luka igice cya 22 murongo 31 Luka 22 murongo wa 31 Luka 22 murongo wa 31 haravuze ngo Kandi umwami Yesu aravuga ati Simoni Simoni dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe Amen Rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 ntago intego nayibagiwe rwose nayo turayisoma ariko reka tubanze dusome ibyo umwuka yambwiye kuvuga Abaheburayo 11 murongo wa 13 Rwandiko rwandikiwe Abaheburayo 11 murongo wa 13 Dusome mu izina rya Yesu haravuze ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga biri kure bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi abavuga baruci baba berekana yuko bashaka gakondo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu amen none intego y'igiterane ni mu Baroma 12 umurongo wa 2 ho turihuta nta nubwo byari bigombwa ko tuyisoma ariko reka tuyisome mu izina rya Yesu Abaroma 12 umurongo wa 2 aravuze ngo kandi nimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose amen Intego y'igiterane navuga ngo ni uguhinduka rwose biduhesha kumenya iby'Imana dushakaho niko kuri afishe handitse guhinduka rwose biduhesha kumenya ibyo Imana idushakaho twese amen hari indirimbo umwuka yampaye ko turirimba indirimbo ya 198 mu ndirimbo zo gushimisha Imana turayiririmba dusobanura aya magambo ko umwuka yaduhaye kuyavuga hanyuma dusenge babacuranzi begere hino niyo bakoresha piano gusa nta kibazo hanyuma tuyiririmbane tuvuge kuri aya magambo umwuka yaduhaye kuvuga 198 mu ndirimbo zo gushimisha nimushaka mukoreshe piano gusa Umwami wacu Yesu niwe tangiriro ry'itorero yaremye
kuri iyi ntego y'iki giterane ivuga ngo guhinduka rwose ariko guhinduka gufite ingaruka nziza kutumenyesha ibyo Imana ishaka si uguhinduka gusa ahubwo no guhinduka gufite rezilita gufite umusaruro umusaruro wo kumenya ibyo Imana ishaka bivuze ngo hari n'abandi bahinduka ariko ntibamenye umusaruro w'ibyo Imana ishaka impinduka zabo ntizibe impinduka zo kugaragaza icyubahiro cy'Imana ahubwo zikaba impinduka zo gutesha Imana icyubahiro nubwo yo ari yo kubahwa nubwo ifite ubudahangarwa nubwo yuzuye icyubahiro ntacyo wakora ngo ibure guhabwa icyubahiro ariko hari imirimo imwe n'imwe isa n'itesheje icyubahiro Imana ariko siyo ni ibisa nayo ubundi siyo yo ihora ari inyacyubahiro munyikirize amen iyo ihora ari inyacyubahiro nubwo utakiyiha iragihorana ni ibintu byikora ifite ukuntu yabyesitaye ibyesitara neza kugeza ubwo yavuze ngo njyewe Uwiteka nubwo abantu bacira byo batama icyubahiro ariko icyubahiro cyanjye sinzagiha undi nuko Imana iteye ibintu byayo birubatse byubatse mu buryo nta muntu wabisenya habe n'abamarayika habe n'ibizima nabo basanze ibintu byayo byubatse ubwo rero kwiha icyubahiro ni ukwigirira neza ayo badata kwiha icyubahiro ni ukwigirira kuza mu materaniro ni ukwigirira kuyiririmbira ni ukwigirira kuyisenga ni ukwigirira kuba jose ari nari kuyivuga ni ukwigirira na hanyuma ntiwigirire nabi rero ariko uzi ko mwaje ni ukuri mwaje munyikirize amen guhinduka rwose ariko bitumenyesha ibyo Imana ishaka nahoze nibaza impamvu mwateguye iki giterane gifite isanganyamatsiko buriya ntimugakinisha isanganyamatsiko iba ari message yayo buriya Imana imaze iminsi ibona mwaranze guhinduka mugume hamwe rero Imana imaze iminsi ibona byarabananiye umwuka aravuga ngo reka ntegurire mu bashinzwe ivugabutumwa mbabwire ngo nibahinduke rwose ubwo ni ibyo umwuka ashaka kuvugana na kirabyo munyikirize amen guhinduka rwose Pawulo yavuze ngo ntimwishushanye yemwe we ntimwishushanye munyarwanda yaravuze ngo ingendo y'undi sanganyikirije ko n'abakunzi ingendo y'undi gira guta nimwishushanye n'abiki gihe nimwishushanye n'abiki gihe ngahubwo mumenye Imana ngo kugira ngo kumenye Imana kwanyu bibatara kumenya ibyo ikunda abantu mwiza secondaire muzi ibintu bazi twitaga kudekarika kudekarika sinzi niba mubyibutse ni ugufata ifoto y'igisa n'icyo ukeneye ukayishyira ku idirishya ugashyiraho urupapuro rwawe ufite kereyo na gome ugashushanya igisa n'icyo uri kubona imbere kandi kiri imbere mu idirishya muranyumvise iyo bibiliya ivuga ngo ntimwishushanye ni ugufata ibintu bitasaga n'ibyo ugomba gukora ukabidekarika ukabishushanya neza bigasa nawe ariko umwuka yavuze ngo ntimwishushanye ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya Imana ishimwe ko yaduhaye intego nziza munyikirize amen hanyuma umwuka wera mbe hafi kubera ko niwe ukwiye kutuba hafi Bibiliya ivuze abana b'abahungu ibita bene Eli Hofuni na Fenihasi bafite amahirwe abiri akomeye amahirwe abiri akomeye ngiye kuvuga asa nayo ufite amahirwe ya mbere Hofuni na Fenihasi bafite bavuka ku mugabo mwiza bavuganye n'Imana Yesu we bavuga ku mugabo mwiza bavuganye n'Imana w'umutambyi Imana yaravuze ngo inzu ya Eli ntago hasaburamo umutambyi iteka ryose urumva iryo sezerano atari ryiza we uri byinannye ukarisirimba na ukaribwirizanya ukarihogozanya bajya wumva ari utuntu turyoshye cyane mu nzu ya Eli ntihasabura abatambyi iteka bene Eli bavukiye mu rugo rw'umugabo wavuganye nanda iyo ni
bakabunga bakabirinda kuko bahawe ibintu bifite aho bituruka bagomba kubikora bigengesera kubera imana ya se sezerano bafite itazahinduka keretsebo babigizemo kabiri amahirwe ya kabiri bafite babonye akazi batadepoje babonye akazi batagasabye baraprofitira mu muhamagaro wa se bicaye mu bintu bya se imana ibagiriye icyizere ibaha gukora nk'ibyo se yagakoze munyikirize amen munyikirize amen bagiriwe icyizere cyo gukora batadepoje nta n'ikindi kintu imana ibaciye cyo gukora umurimo wa se ari ikintu nta kindi kintu bakoze igikomere rero gihari karushya isaba karushya abantu bari inyuma munyikirize amen ziko bari kunyumva n'abahari inyuma munyikirize haleluya yego n'ab'imbere munyikirize haleluya karushya isaba ni ibintu batasengeye ni ibintu batavunikiye nta misanzu yaba ibirimo babibyibonye mu gutyo gusa karushya isaba rero muhinduke rwose mugize imitima bene eri batangira gukora iby'imana itabatumye batangira kwishushanya batangira guhinduka biravuga ngo abisirayeli bajyaga bazana ibitambo mu nzu y'imana nk'uko imana yari yarabivuze ngo bene eri batangira gukorera ibyaha mu rusengero mu ruse buriya hari abantu babiri batandukanye umuntu ukorera ibyaha inyuma y'urusengero n'umuntu ukorera ibyaha mu rusengero ni abantu babiri batandukanye n'imana ntibabona kimwe batangira gukorera ibyaha ku ruhimbi batangira gukorera ibyaha ku rutambiro bari bati n'ubundi karushya isaba twasanze ibi bintu ari ibintu by'iwacu guhanura ni ibintu by'iwacu kubwiriza ni ibintu by'iwacu kuririmba ni ibintu by'iwacu niyo ntasenze ndaririmba ijwi imana yararimaye batangira gukorera ibyaha mu ruse bibiri ngo abantu bababazwa cyane n'ibi byaha bya bene eri ngo bajyaga bashabura inyama ziri mu nkono bakazana ibirusha bifite amenyo bakajabura amezi bashaka bakagenda bakarya bati n'ubundi nta kizadutwara nijya no kudihiza diha data wari abantu bikuraho ibyaha bakabishyira kuri ba runaka Dawidi yaravuze ngo ninde mukene uri inaha ngo tujyaneho isanduku y'isezerano imudihe nahari abantu bikuraho intege nke bakazishyira ku bandi bene eri bababaza imana imana irababara ifata icyemezo cyo guhindura isezerano yari yavuganye na se bajya kumuregera abana be eri baramubwira ngo abahungu bawe bakora ibyaha bibiri bikomeye bitumye tutazagaruka mu rusengero ibitambo biratuvuna twebwe tubona inuma zinungura twavunitse inka tuzibona twavunitse intama tuzibona twavunitse none ibintu tuvunikira tukabizana gutambira uwiteka abahungu bawe barabitoba ntituzi niba imana ibikunda ntituzi niba imana ibyishimira ntituzi niba imana itabishima tubona tuza gutyo gusa twavunitse tukitahira ngo bene eri akajya aba mama ati bana banjye ariko iyi mana yavuganye nanjye ko izatugirira neza mwagiye mureka gukora ibyaha ngaraba mama uko yiboneye bana banjye se mwagiye mwihangana mukaririmbira mukuri no mu mwuka ko imana izabagirira neza bakajya aba mama atari kubundi ni munacumura imana izabagirira neza nta kibazo ntikireba inyuma isigaye ireba ntikireba mu mutima isigaye ireba hera ngo ntikireba uwo imana yahinduye sisiteme y'imirebere ngo ntikireba mu mutima isigaye ireba inyuma
abandi bati sigaye irebe inyuma ntikireba mu mutima, abandi bati reba mu mutima ntirebe inyuma, mbese byabaye akutuma. Imana itumaho Eli, munyikirize amen, muhinduke rwose mugize imitima imutuma iramubwira ngo mva Eli we, abahungu bawe barananiye, basinuye abantu banjye kuza mu rusengero, ntibakora ibyaha ngo bagenda burundu, babizana no ku ruhimbi, babizana no mu rusengero, none ndi Uwiteka ndabihinduye, none iniforume bambaye, imisanzu batanze, ibyo bakoze, sengero nziza bubatse, jyewe Uwiteka ndabihinduye, none isezerano nagiranye nawe ndarihinduye, nyujije mu murongo, iramubwira ngo uhereye none unyubaha nanjye nzajya mwubaha, kandi usuzugura azasuzugurwa. Iramubwira ngo ndabihinduye, imubwira ikintu gikomeye, iramubwira ngo abahungu bawe nibapfa urundi rupfu rusanzwe, uzamenye ko ntari Uwiteka uvuze. Iramubwira ngo urupfu rw'abana bawe ni urupfu ruri sipeshe, n'umuntu wese uzarumenya akarwumva ngo azajya acura injerere mu matwi, kuko abahungu bawe banzinuye abantu, abantu ntibagishaka kuza mu rusengero. Muhinduka rwose mugize imitima. Kandi wabona bene Eli baje mu materano bati wahamanati, wahamanati we, siyaboga ayo datawe, wavuga uti mbega abahungu bafite amavuta. Aho muri Amerika y'Amajyaruguru, munyikirize haleluya, abaje gusenga haleluya. Bene Eli babonye bambaye ijipo ndende, wavuga uti mbega abapantekote beza we, mbega abapene bambara ibitambaro we, n'amatwi bakayapfuka. Bene Eli bazi kujijisha, basa n'iby'idini ribasaba, ariko ntibasa n'iby'ijuru ribasaba. Bafite ukuntu bazi kubishushanya, bafite ukuntu bazi kubihuza, bafite ukuntu bashyiramo amanote meza. Abarokore ntibakibeshera inyuma y'urusengero, basigaye babeshera mu rusengero. Umuntu akaza akibeshera ati mfitiye byinshi mu kiganza kiwe, harimo ibyiza gusa binese z'umutima. Uzimo ari mu kihe kiganza? K'ikiburyo kigira neza, ikimoso kikahonda. Dawudi yaravuze ngo inshimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bigira gute? Inshimbo ni ukugaruza ineza, inkoni ni ukudiha. Abaje gusenga haleluya, abaje gusenga haleluya, muhinduke rwose mugize imitima mishya. Bene Eli, iyo uzi ukuntu bazi kwitwararika ku munsi w'isabato, bazi kwitwaza icya cumi n'amaturo ngo baze kwijijisha. Bene Eli, muhinduke rwose mugize imitima. Bene Eli, uzi ko bazi gutanga amafaranga menshi mu idini kugira ngo baheshe ibimenyetso. Beneri uzi ko yemera akagura ibintu bikenewe, akagura byose kugira ngo ajijishe. Beneri bazi ubwenge, ariko turashimira Yara itareba nk'abantu. Muhinduke rwose mugize imitima mishya, muhinduke rwose rwose mugize imitima. Ko mutanyikiriza mwanya nze, gahunda ni uguhinduka tugize imitima imeze guta, mipsapsa mipsapsa. Dakosi, guhinduka tugize imitima. Imana iravuga ngo urupfu rw'aba bahungu ntiruzamera nk'izindi mpfu zose uzarwumva. Hari abantu bapfa ntitumenye ko bapfuye, ariko urwa bene Eli
n'abasitari bene eri nibapfa muzabimenya n'abasitari none si babiteje imana se n'abasitari bene eri iyo bapfuye bigira gute bwira mugenzi wawe ngo iyo mwene eri yapfuye biramenye se wamubwiye iyo mwene eri yapfuye bigira gute n'umusitari n'umusitari iyo mwene eri yapfuye aho yagejeje ayivuga ntihagere imuhonda n'abasitari bene eri iyo bapfuye bigira ritera urebe ukuntu muyishotora muyirirwa imbere muyirara imbere niko murushaho kuba abasitari urebe ukuntu mwambaye iniforume mwashyizemo udutambaro tw'umukara niko murushaho kuba abasitari urebe ukuntu Joseline abwiriza akavuga cyane niko arushaho kuba umusitari iyawe urebe ukuntu usigaye wambara kositime nziza kugira ngo mu rusengero hino aha tukumenye ko waje niko urushaho kuba umusitari uko wambara bazeri ishe y'ibihumbi 300 niko urushaho kuba umusipa urupfu rwa Beneri ruzamenyeka muhinduke rwose mugize imitima Yesu ijambo twasomye ryavuze ngo yari yicaranye n'abigishwa be harimo arabaganiriza iby'urupfu rwe harimo arababwira ukuntu bizagenda ngo ukabibabwira bagahonga mu maso ukanaganiriza agahinda kakabica bari bafite impamvu imwe cyangwa izirenze imwe zikomeye zatumaga bagendana na Yesu ariko mu mibare mume mwanyigirije ko nabakunze mu mibare Petero umunsi umwe aramaze atari kubundi ko twasize ibyacu tukagukurikira ubundi ibintu byawe bizavamo akantu kameze gato ibintu by'imibare byo kuzura Lazaro turabibona ibyo guhumura impumyi twarabibonye akose ubu nta kantu kagashahara karimo ra akantu kagendanye n'umushahara kameze gato wayasaba aramurebye arambwira ati Petero we abarekeshejwe ibyabo no kunkurikira duhereze Imana icyubahiro abarekeshejwe ibyabo no kunkurikira bazakuberwa inshuro 100 kandi nzabongerera n'ubugingo Petero ati voilà ubwo nasize amato 2 n'urugero ubwo nzaba mbonye amato 400 iyo si imibare se ko mutanyikirize iyo si imibare baririmbye Yohana ati nanjye nasize inshundura 2 ubwo nzaba mbonye inshundura 100 abati ibintu bya Yesu birimo akantu ibintu bya Yesu birimo akantu bakajya bamukurikira mu mibare y'Uda waba umunyamibare pire wuzuye aramureba bati Yesu ndabona uri boro ndabona uri mare nzajya nkora mu giturisho kandi ntuzamenya ibyabaye ariko Yohana narasomye mu butumwa bwiza haravuga ngo igihe Yuda yavugaga ngo ayo mavuta twari kuyagurisha idenari yo tukayafashisha abakene Yesu arambwira ati Yuda gabanya imibare turaziranye nge nawe buryo ujye ukora mu giturisho nubwo nta wakubonye Petero ntabyo azi Mariko ntabyo azi Yohana ntabyo azi Filipo ntabyo azi na Toma ntabyo azi ariko nge nawe umutima wanjye n'uwawe bibiziranyeho nubwo nakugiriye iki ubu dufite ba peti furere ba Yuda bakora munani ariko Yesu akabagirira guhinduka rwose tugize umutima guhinduka rwose tugize imitima misha arabitegereza arabaganiriza arabwira ati hasigaye igihe gito umwana w'umuntu akarambwe hagati y'isi n'ijuru abahisi n'abagenzi bazamuvuma bazamwita igisambo bazamwita umunyabyaha ngo nuko Petero abaramwita ariko Yesu ibyo bintu bikuremo ntabwo mu bintu twavuganye ibyo birimo gahunda ihari ni uko uzatuha kuri za nshuro 100 ariko ibintu byo gupfa bikuraho Yesu baramubwiye ati yewe Petero we Simoni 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 mwene Yona urambuza gupfa kandi ariho uzabonera ubuzima urambuza gupfa kandi ariho hari ubuzima urambuza gupfa kandi ariyo ntego wirimbuza Simoni ndacyara kubivuga icyanzanye
Aywe icyanzanye gahunda no gupfa. Abarambwa ati Simoni we ntiwamenya amakuru. Simoni Simoni mwene Yona wasabwe ngo ugosorwe. Nabibonye ntarira imbere yawe. Ese ntara abana bato barazizira n'ibiproto binini. Eh n'ibisahani binini. Simoni Simoni mwene Yona wasabwe ngo ugosorwe ariko ukwiye kugira umutima mushya. Mutima uhindutse kugira ngo ukomere, numara gukomera ukomeze bagenzi bawe. Gira mugenzi wange, Imana irashaka gukomera ugakomeza abandi. Imana irashaka gukomera ugakomeza abandi. Imana irashaka gukomera ugakomeza Betramu. Imana irashaka gukomera ugakomeza Korari. Irashaka gukomera, irashaka gukomera, irashaka gukomera. Imana irashaka ko mukomera. Imana irashaka ko mukomera. Imana irashaka gukomera papa. Umara gukomera mama. Ukomeze abandi. Muri hano cyangwa atashye? Komera. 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 Mama komera, ukomeze abandi bari kuzivamo. Komera, gira umutima mushya. Mukobwa komera, utabyarira iwanyu. Komera. Komera musore, utabyarira inyandaro. Komera. Komera. Aya ngo mwararirimbye. Komera. Mugeze igihe cyo kubikora. Komera Betelehemu. Komera. Ashumba mukomere. Nagusengeye Petero ngo ukomere. Uzi impamvu Petero agomba gukomera? Niwe ufite ijambo rikomeye kuruta iry'abandi bigishwa. Petero aguye. Toma utemera na Yesu yazutse ntiyagaruka mu rusengero. Muri hano cyangwa atashye? Niwe Yesu yabwiye ngo kuri wowe niho nzubaka itorero ryanjye. Ibaze Petero adakomeye, ubwo Filipo yagaruka ubwira Yesu ngo inzira ntituyizi, ntituzi niyo wavuye, uri n'ikinyendaro. Ubwo Filipo yagaruka aramubwira ngo wowe navuganye nawe byinshi. Komera. Komera. Niwe twatangiranye pete. Utazananiza barumuna bawe bari inyuma. Komera. Teko si bine mando. Kresta te kota yaba. Shekisa ya westa. Heki wasima. Tekita ya westa. Komera riku. Ariko usibi bintu kubyihanganiramo, ukabitaranikiramo, ukabikaranikiramo, ukabisenganikiramo. Ejo tukumva ngo wananiwe. Wakomeye. Wakomeye mama. Uzi kurubyariramo rimwe, ukarubyariramo kabiri, ku nshuro ya gatatu tinda gusezeye shu. None abantu uzabyara niba ubaka nkawe, wakomeye. Muri hano cyangwa atashye? Komera. Mwanzi yagusabye ngo ugosorwe, ariko nagusengeye niko Yesu avuze, kugira ngo numara gukomera. Dukomere Imana amashyi menshi, wa numara gukomera. Betelehemu nimumara gukomera. Harya mwe mwitwa bande? Ijwi ry'urangurura nimumara gukomera. Kira byo nimara gukomera izakomeza igihugu. Komera. Nagusengeye kugira ngo udacogora. Imana ishimwe ko Yesu yadusengeye. Duhereze Imana icyubahiro. Imana ishimwe ko Yesu yadusengeye. Ayo dusenga ashobora kudutambutsa umunsi umwe, ariko kuwa kabiri tukananirwa,
ayusenga yagutambutse kwezi kumwe mu kwa 12 ukananirwa ariko Petero nagusengeye gukomere numara gukomera ukomeza abandi ukomeze abandi hari ntambwe umwuka yambwiye umuntu atera agira umutima mushya munyikirize amen. Intambwe ya mbere umuntu atera arimo agira umutima mushya ni intambwe yitwa kumva ijambo rya Kristo. Kumva ijambo rya Kristo niyo ntambwe ya mbere umuntu atera arimo aragenda ahinduka agira umutima mushya. Kumva ijambo rya Kristo. Paulo yaravuze ngo dore kwizera kuzanwa no kumva ijambo, ariko si amajambo yose ngo ni ijambo rya Kristo. Amagambo yose wumvise ntiyaguhindura ngo ube mushya. Yewe na shushu be na shuna I love you na nakupenda ntibihindura umuntu ngo abe mushya. Sheri nateguye ibigumba birimo isombe, ibyo ntibihindura umuntu, ariko kumva ijambo rya Kristo. Ijambo rya Kristo rirahindura. Ijambo rya Kristo rirahindura. Kumva ijambo rya Kristo bire mu mutima mushya mu muntu, umuntu akaba icyaremwe gishya pe. Munyikirize amen. Aburahamu yumvise ijambo mu itangiriro 12 umurongo wa mbere, nimubwira ngo va mu nzu ya Sotera ujye mu gihugu nzakwereka. Uwo ni umwanya wo kumva ijambo rya Kristo ntire gusigaho wari uri. Iyo wamaze kumva ijambo rya Kristo ntuguma muri uri, urahaguruka ugatangira kugira umutima mushya. Ijambo rya Kristo iyo ryaje ntirisiga umuntu uko ryamusanze, riramuhindura. Muhinduke rwose mugize imitima mishya. Intambwe ya kabiri umuntu atera ahinduka icyaremwe gishya yakira umutima mushya ni ukwemera ko ukwiriye guhinduka cyangwa se kwiyumvamo ko ukwiriye izo mpinduka. Amen. Kwiyumvamo ko ukeneye guhinduka. Kumva ni kimwe no kubyiyumvamo ko ukeneye guhinduka ni ikindi, kandi iki nacyo gitangwa n'umwuka wera. Nta muntu wiha guhinduka, umwuka wera niwe utanga guhinduka. Munyikirize amen. Kwiyumvamo ko ukwiriye guhinduka rwose. Nyuma yo kumva ijambo rya Kristo utera intambwe yo kwemera ibibi byawe, utera intambwe yo kwemera intege nke zawe, kugira ngo rya jambo rya Kristo rigire umusaruro w'icyo ryavuze. Hari umugabo wantangaje muri Bibiliya, ni umugabo witwa Kayini. Inde? Kayini. Kayini ni mukuru wa Abe b'abahungu ba Adamu na Eva. Imana yaramugendereye aho bari bagiye gutambira ibitambo. Muzi igitangaza cyabaye muri Bibiliya, umuntu yiciye undi mu rusengero. Aho bagiye gutambira niho Kayini yiciye murumuna we. Ntiyaharenze ngo yaramaze kumenya amakuru k'igitambo cya Abeli cyashimwe kuruta icye. Niba yarakoresheje ibuye ntitubizi biriya ntibisobanura, ahita amurangiza. Ngo ijwi riza bwa kabiri kuri Kayini ramubwira ngo Kayini, Kayini, nukora ibyiza ntuzemerwa. Ijwi ry'amaraso ya murumuna wawe mori ratakamo ndaryumva. Basi ubu ntiwasaba n'imbabazi? Kayini aramubwira ati se wamfashe, kandi afite amaboko ajojo baha amaraso. Aramubwira ati se wigeze umfata? Ubu hari abantu bemera ngaruko tubonye ibimenyetso. Ese muvuga ko nshi inyuma umugore cyangwa umugabo mwigeze mumfata? Yakubwiye ati se mwaramfashe mwabonye nyetsapa naharaho mwambonye. Zana ibimenyetso, zana ibimenyetso. Ntindabwiye ko ndi umujura se hari uwamfashe? Ntindabwiye ko nywa inzoga se hari uwambonye? Zana ibimenyetso tuzagufotore se tugufate Snapchat. Zana ibimenyetso. Kayini abwira Imana ngo jyawe ibyo nabikoze mbishaka kandi ndanigendeye. Imana iramubwira ngo nubwo ugiye ariko ugiye uri ikivume. Wumvise ijambo rya Kristo ariko ntiriguhinduye. Iyo nsaba imbabazi nari kuziguha. Kumva ijambo rya Kristo no kwemera kuri umunyantege nke ni ibintu bibiri bikomeye kandi bitandukanye.
ikibazo si uko Yesu atavuze, ikibazo ni uko utumviye. Uzi ko Imana iri hano? Munyikirize amen. Dawidi na Kayini n'abagabo babiri batandukanye kandi bose bari muri Bibiliya. Dawidi yumvise ijambo rya Kristo rizanywe na Natani, aramubwira ngo cya gihe usambana na Mukawuriya nari mpari nduwiteka, kandi cya gihe umwicisha nabwo nari mpari nduwiteka. Hari ikindi urenzaho Dawidi? Dawidi aravuga ati ntacyo ndenzaho, nari nzi ko ntabikoze ntawe undeba, ariko ijisho ryawe ryarandebaga. Imitima ibiri itandukanye, ntawiha guhinduka, Umwuka Wera niwe uduha guhinduka. Munyikirize amen. Icya gatatu, intambwe ya gatatu umuntu atera agira umutima mushya, ni ukwemera kugendana n'Imana urwo rugendo rwo guhinduka ubiheshejwe no kwizera. Urwo rugendo rwo guhinduka ni ukwemera kugendana n'Imana ubiheshejwe no kwizera. Bibiliya mu Baheburayo 11 umurongo wa mbere harimo ngo kwizera ni ukumenya neza udashidikanya ibyiringirwa ko bitazabura kuba, ngo kandi niko kutugaragariza ko ibyo tutareba ari iby'ukuri. Kwizera umwuka yarasobanuriye, arambwira ngo kwizera ni ukumva ibintu kimwe n'uko Imana ibyumva. Ayiwe data we, unyikirize amen. Imana niba ivuze ngo iyi ni mikorofone icyatsi, wowe wibwira ngo ndabona ngo yasa n'ubururu. Kwizera kurakubwira ngo Imana ivuze ko iyi mikorofone ari icyatsi, ni icyatsi. Haleluya. Intambwe ya gatatu yo kugira umutima mushya ni ukwemera kugendana n'Imana muri izo mpinduka utabyihaye ubiheshejwe no kwizera Kristo. Kwemera kugendana n'Imana urwo rugendo rwo guhinduka. Intambwe ya kane, turacyari kumwe torero, intambwe ya kane ni ukwirengagiza ingaruka n'ubusharire bwose uzagirira muri urwo rugendo rwo guhinduka. Hayo data we, birashaririye we, kwihanganira ingaruka n'ubusharire uzagira uri muri urwo rugendo rwo kugira gute. Kwihanganira ubusharire n'ububabare bw'umubiri mu gihe urimo uratera intambwe yo kugira umutima mushya. Ayo data we, ibintu byajugunye abantu mu ngunguru z'amavuta ngo nibyo namwe mubyinamo. Ibintu byajyanye abantu mu rwobo rw'intare bakabamo Danyeli nibyo namwe muririmbira. Ariko buriya iyo muje hano mukabyina muti tuzajya mu ijuru kureba abariyo Danyeli, noneho bazazikwegereze wowe urebe ukuntu zikurya, zizakurumanga. Tuzajya mu ijuru kureba Yobu. Re papa, ere garso, muzajya mu ijuru kureba Yobu, umugabo wakize agakena mu isegonda agakomeza kubaha Imana. Iyo yabawe umugabo Imana yavuze muri Ezekiyeli 14 ikavuga ngo iki gihugu nikibamo abagabo batatu, kirimo Danyeli, Yobu na Nowa, ngo nubwo baba aribo bonyine bakiranutse, ngo ubugingo bw'aba bantu naburimbura nkakiza ubwabo gusa, abagabo bicaye impande y'Imana, Imana iyo ibarebye iravuga iti voila ndabafite. Unyikirize amen. Urwo rugendo rwo guhinduka no kuba icyaremwe gishya rusaba kwihanganira ubusharire bwose. Aya barakwanga muri Korani ngo njye baranyanga ngo bareba abakire gusa, ngo abakene ntibatwikoza, ngo noneho ngo ibintu ngo byarahindutse, ngo abakire nibo basurana, ngo abakene ntabwo batureba. Ubwo uzabana na Lazaro wowe? Ngo Lazaro muzicarana aha?
ngo twebwe ngo idini ryacu ngo ryaraducupije itubuza kwisiga ntuze hano nkasa ubururu aha nkasa umutuku idini ryacu riraducupiza we nitwambika birebire we riratugora we umuzahinduka umere nka Esiteri wowe umukobwa wabaye ahantu hari make up yanga kuzisiga kubera urugendo rwo guhinduka wabonye ibibero by'umugore amureba arambwira ati naho ndiho naho napfa ziko nkundwa kandi Yesu ampa ibyo nkenye byose ngaho amatayi yawe yajyane nta gahunda mfite amatayi yawe yasohokane nta gahunda nge mfite yo gukora icyaha muri iki cyumba ndagenda ndi isezerano ry'inzozi narose kandi sinshobora kwiyanduza zitarasohoka Ayo mashina ya Yesu. Amashina shuko ya Yesu. Haleluya. Aramubwira ngo biragatsindwa. Biragatsindwa. Nubwo Imana itarantabara ariko yiwereresha. Urambona mu bikote mu kapatifari yadodeye wowe. Ikirimo imbere kiraruta ibikote. Kirimo hano icyo nambaranye icyo nambaranye icyo nambaranye kizanyiza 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 haramwe ngo shi hoshe ararakara ubibone ubwira imana ngo ndabibonye ararakaye aha niho ngiye kubonera imbaraga za uyo umharume wa navuga nkageza narya uhinduka rwose tugize imitima ayiwe aramubwira ngo mfi imbere wa mugore w'igipfuwe utazi n'igaburo ntiwabatijwe uri umunyagiputa imbere wa mugore we ntiwasengeye mu misozi ntuzi ukuntu gusenga bivuna cyane witesha agaciro iby'Imana yavuganye nanjye byaravunnye kandi bitarasohora sinshobora bitarasohora sinshobora arambwira ngo kandi naho Imana yakemera mpfa napfa nyiringiye kwihanganira ubusharire n'ingaruka z'urugendo rwo guhinduka ibintu yose yashoyemo amaraso mukabibyinamo uko mwiboneye tukabibwiriza uko twiboneye tukifata uko dushaka ibintu yose yashoyemo amaraso baririmbye haleluya ibintu yose yashoyemo amaraso tujya kubisambaniramo muri Congo kwe ngo dutuye ngo hafi y'ikivu twirirwa twambaye ubusa ngo turimo kugabanya siteresi twambaye ubusa ku mazi ngo twagiye kugabanya siterezera ariko siterese waziyirije gatatu ko zizashira nukuri niwiyiriza gatatu siterese zizagira gute ariko kwambara hari aho tunabonye tugezweho muri iyi minsi Regine Marien arafata agapira kandi kata I love you shu I love you be ubwo twaragotse amava amera nk'ayihene ngo uyu musore mana uzamuha umugore uyu mukobwa mana uzamuha umugabo noneho twamara kuva hano abafiye doneri bambaye udupaswa tugera hano tutarajarajarajara berewe dore umugeni mwiza mbese twamusanganira n'abafiye doneri afite we twari dukwiye guhunga uretse imbabazi z'imana ukurikije ukuntu byatuvunnye urakaza akinjira tuti wari warabitubwiye
Aye wari we umudiyakoni umukecuru uri hari uzi by'Imana ivuga nuko birangira gatabwe atari kuri amukobwa nabo hagari kuri Imana ibyivuza birangira harimo question mark harimo kabaso iwacu hari uwo basohoye bambwe batijya guhindura ikanzu garuke tugusezeranye hanyuma hita ajya igisenyi rero ku mazi ngo Imana ikoze ikibemeza I love you Yoshua, I love you be agakabutura kakaruka rukagera hano noneho bagahita bifata sinapu chat bati Imana ikoze ikibemeza haye Imana ikoze ikibaheza umugi ikoze ikibaheza yambaye agakabutura kakaruka rukagera hano ngubwo Imana ikoze ikibe yabone n'ikibemeza ko guhinduka rwose tugize imitima kwihanganira ubusharire n'uburibwe bw'iyo nzira ikujyana mu guhinduka urabikeneye umugabo nakudiha wihanganira ubusharire bwo kugira umutima hari uwampamagaye ati Joseli ntikarame ati nsengera ndapfuye ntiwishwe n'ikimwe ne data ati mbonye mesaje mu izina rya Yesu mesaje iravuga iki ati na namubwiye ngo yambare ishati iyi niyarayanga ihabara byamubwiye ngo yambare iyakunda ayo data we ndambwa naho urwo rugamba ruroroshye rurwanwa n'abanyamwuka iryohera badashaka ko ibasharirira ariko abashaka kujya mu ijuru bihanganira ubusharire bwo gatanu naho ngiye gusoreza hanyuma dusenge gatanu haravuze ngo iyo uri muri uru rugendo rwo guhinduka no kugira umutima mushya icya gatanu kiravuze ngo nukureba kubitaboneka kuko ibiboneka ari by'igihe gito nukureba ibitaboneka ngo kuko ibiboneka birashira ariko ibitaboneka bihoraho munyikirize haleluya niko Paulo yaravuze ngo twebweho ntitureba kubiboneka ibitenge biraboneka amafaranga araboneka amazi araboneka abagabo baraboneka abana baraboneka amajipo araboneka kujya muri Amerika biraboneka ariko ibitaboneka Frasheri zirashira umubiri ugakonka bakabakisiga fantatika ngakugufata kwatangiye twisiga ingwa kugira ngo duse neza tugeze kuri fondot ariko nahoze zigiye kwanga kwatangiye twisiga topus cyangwa amamesa n'amavuta dukaraba imitanga ngo tujye kwiga dusa neza nk'abandi tugeze aho dukaraba give na sante n'ibindi nubwo turi kubona bitadufata ariko Paul yavuze ngo twebwe ntitwita kuri ibyo ayo mashyi twayakomera Yesu haleluya basumba twatangiye dusengera mu ivumbi tugeze mu makaro turubake ama etaje ni byiza ariko ibi ntibiboneka n'amatafari na sima n'amabati ariko ibitaboneka n'inzi Imana yatwubakiye twatangiye nta utuzi hano waturamutse ngo duhe n'ibyo gukingura kuba muntu mirasi ibitangaza ndashaka ibitaboneka twatangiye turirimbira ku ngoma na pendo none insengero zuzuye ibyuma we ariko ibi ntibibone ibi ntibibone twatangiye n'amata
iravuga abadayimoni barashwiragira mwabaye mute mwabaye mute ibyuma ibyuma nibiboneka imiziki nibiboneka ariko tuzaririmbana na Mose kandi simbizi n'ibyuma bizaba biha nibitaboneka basanye bibira bango ni sinti yari kwe ko bayibamo ariko ijuru rya bareba rikavango nimwe mukwiye kuyibamo amashiko Yesu muratsawa mwisi bigaragara barabatera mwako mwisi yibifatika nka wabatumira mu nama Mwisi bifatika no muri korari ntawo bavugisha. Mwisi bifatika n'imisanzu ntawo yibabaza. Mwisi bifatika n'amasina yawe ntazwi. Ariko biravuga ngo baba intwari zo kwizera. Baba intwari zo kwizera. Baba intwari zo kwizera. Baba intwari zo kwizera. Ariko tukiza yabe. Bibira bambwe iyo bashaka gusubirayo bajya kuryoshya ngo bari bafite uburyo. Amadorari n'amanyarwanda n'amayero n'amapaundi gusubira byari biboroye gusubira ku rwagwa byari byoroshye ariko ngumva impamvu bibatera ngo barashaka gakondo aho he Ah.
baravuga ngo ariko oya yavuganye natwe ntituzayisuzuma gusa bari bafite uburyo baranzwe mu miryango ariko ntibasubirayo baratutswe bitwa baroza ariko ntibasubirayo babuze ibyo barya ariko ntibasubirayo bari banabifite ariko bamenye ibyo bagomba kurya n'ibyo batagomba kurya bari bafite uburyo bwo gusubirayo ngo impamvu yatumye badasubirayo ngo barebaga gatukondo n'umudugudu imana yabubaki ngo bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi ntavanga bavuga batyo ngo babarebe igihugu abavuga batyo ngo babarebe igihugu tikisa enema eras kigoza mai was tikitodai emai was ayepais ngayicara bari bafite uburyo uburyo mwana bubuze mbubahe hari uwabuze bitanu ngo ajye gusambana mbimuhe hari uwabuze imyenda ngo ajye kugura nyamuhe amafaranga hagende yambare minagenda niba uburyo warabubuze hano twakiterateranya tukabuguha ariko impamvu ituma tudasubirayo tureba koko hanyuma ugahita ugira amatayi hanyuma ukageza wemeza abagabo n'abasore bose bo mu icaci ati murabona ukuntu mfite amata hari yo ugiye gusezerana mu rukiko kirahengamo ariko impamvu ituma tutabyambara ngo twigire nk'uko abisi bashaka dushyireho ingo y'inkizi pusi turareba umudugudu amashyi menshi kwa Yesu murasa n'abantu batayabuze uwayabuze aze tuyamuhe ariko ngo igituma baticara mu kabari ngo banywe byeri ngo barareba ibitaboneka ibisafuriya birimo na mitsingi na byeri n'inkoko murasa n'abantu mutaburaho igisafuriya ariko ngo igituma mutabikora murareba ibitaboneka kugira ngo mugire imitima ihindutse rwose biradusaba kureba ku bitabone Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amashyi menshi kwa Yesu kugira imbaraga akanyuma kagatandatu Yesu we Imana ishimwe umwuka wera himbazwe kanyibukije akanyuma nukugira imbaraga ziremerera ibihe imbaraga ziremerera ibihe
kigufata ukaba ufite imbaraga ziyaremerera kamenya ko karora yititukuza nuko umuntu aremerera ibihe ni igihe ubaransinga ugashyira ku munzani ukareba ibikenewe n'ibidakenewe imbaraga ziremerera ni imbaraga umuntu agira ari umusore akazigira ari n'umugabo imbaraga umuntu agira ari umukobwa akazigira ari n'umugore iyo umushyize ku munzani usanga atarahindutse niko Kalebu yabwiye Yosuwa yaramubwiye ngo za mbaraga nari mfite cya gihe icyo gihe nari mfite imyaka 45 none ubu mfite 85 za mbaraga n'imbaraga umuntu agira afite umugabo akanazigira ari umupfakazi n'imbaraga umuntu agira bamwirukanye ku bushumba akanazigumana yabaye umukirisitu sisiteme y'isi yahindutse umuntu akagumana imbaraga sisiteme y'idini yahindutse kazi bakwirukanye muri korari ukazi kugumana imbaraga ziremerera ushogora agakiranuka yarya na mayoneza agakiranuka umubonye mu gihe cy'umushogoro no mu gihe cya mayoneza n'umuceri usanga ari the same igihe yambaraga musazi n'igihe yambara super yambara musazi yabitse muransize munyikirize haleluya munyikirize haleluya agenda n'amaguru afite n'imodoka igihe cye cy'amaguru n'igihe cy'imodoka usanga ari the same igihe yahahagize ibimene n'igihe ahahira mu isoko muri supermarket usanga imbaraga ze zingana kugira imbaraga ziremerera ngwino muyo ngwize muhinduka rwose mugize imitima iyo yavuye mu cyaro akaza i Kigali cyangwa muri Amerika ntahindurwa nuko ageze muri Amerika imbaraga y'abana agakirabya nizo mbaraga ajyana i Kigali nizo mbaraga abana mu mujyi hano hirya hano Kamembe ntagahita abihindura ngo agakiza agasiga ku mupaka wa Kamembe na Kirabya no hagumana imbaraga ziremerera gira gutya gira gutya gibikora bikora imbaraga ziramerera ibiha imbaraga ziramerera ibiha n'imbaraga umuntu agira afite uwumwita shushube akanazigira bamuhaye mesaje imusenda imwirukana imubwira ngo mvira hano wakigoryiwe kagwa ngo namenyanye nawe ngijijwe ndakomeza nkizwe nyirukanye ndabona abandi ba baby no si ibyo urahaguma imvura iracagwa muri ya mihana izuba riracarasa muhaguruke dusenge imbaraga z'umuti kuko ubwami bw'imana bwegereje ibihe bisanzwe haba bibayuka abantu benshi bazibakirwa byaje turirimbe
Kandi imitima imenye ibyo Imana ishaka ari byo bikwiriye muri Kristo Yesu. Amen. Nanone Mana Data wa twese uri mu ijuru, twongeye gushima izina ryawe. Turagushimira kugira neza kwawe kwinshi. Turagushimiye kutaturarikiye ubusa k'uyu munsi wa none. Turagushimira ijambo rya rizima tumaze kumva ridusaba guhinduka. Guhinduka rwose atari guhinduka ibitarutaru, atari guhinduka uruhande rumwe, ahubwo guhinduka rwose kubunuka n'imbabazi zawe. Tugize imbaraga nshya, tugize umutima mishya, mwana w'intama w'Imana, turagusabye rero ngo udushoboze, kandi twakwishoboza guhinduka, kandi twakwishobora guhinduka mu ngeso zacu no mu migambi yacu. Sabye Mwuka ngo adufashe guhinduka rwose, tugize imitima mishya. Sabye umuja wawe umugire neza nawe, umwambike imbaraga, umushoboze. Iminsi yose ahagarimira kubwira abantu ijambo ryawe, ntazaba ari we, ahubwo uzajya uboneka ari wowe Kristo mutanga bugingo. Nako twese bamaze kumva, turaritse Mwuka Wera ngo hatageze umwigisha, hatageze Mwuka Wera hagere, atwigishe ibyo dushakaho, atubwire ibyo guhinduka rwose kubw'ubwa n'imbabazi zawe. Tubisabye Imana Data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Haleluya, haleluya. Muri iteraniro hari umuntu ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ngatangira urugendo rwo guhinduka, ubicyaremwe gishya muri Kristo, usiga isi y'ibyaha, wakira agakiza. Uyu mugoroba utahe Yesu akubyaye ubaye umwana w'Imana. Uzamura ikiganza tugufashe gusenga, niba ushaka guhinduka rwose ukagira umutima mushya, ahari warukiri mu isi y'ibyaha utarahinduka, utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ngwino wakire ku munezero w'agakiza, nawe uhinduke icyaremwe gishya, ube nkatwe. Mu rugo rw'Imana haracyarimo ibyicaro byawe. Zamura ikiganza nawe nakubonye, niyo yaba umwe yabahagije mu bwami bw'Imana, niyo baba babiri babahagije mu bwami bw'Imana. Umuntu wa kabiri ni umuntu wasubiye inyuma akagwa, akongera agasubira mu isi y'ibyaha, agakora ibyaha, agasayisha, ukabaza umwuka w'Imana. Nawe ngwino tugufashe gusenga, wongere ubicyaremwe gishya, ugire umutima uhindutse rwose, umenye ibyo Imana ishaka kandi ishima. Imana iba umugisha abazamuye ibiganza. Reka tubinginge kubw'icyubahiro cy'Imana n'icyanyu, mutere intambwe muze hano abashumba babasengere. Nimuze, nimutere intambwe. Muri Yesu haracyarimo imbabazi, muri Yesu haracyarimo urukundo. Ntabwo Yesu urukundo rwe rurashira. Abari bazamuye ibiganza protokoli bafashe, bazene n'ababonye nka babiri cyangwa batatu, batere intambwe baze bansange hano. Ibiye bizashyika, abami bahinduke, abantu benshi bazibakirwa byashaho byifatiro. Ngwino wakire Yesu, nawe aragukeneye. Wibutse abasigaye, megere ya ntebe, bitwaje intwaro zose z'ukuri. Ngwino nawe turagutegereje, Yesu aragukumbuye, Yesu aragushaka. Tuzake wa musozi. Bya bindi watinyaga warabikoze, kubera watinya ubusharire bw'inzira. Ariko waruke gutera intambwe ukaza hano, nawe tukagusengera.
Yewe usinziriye we kanguka Kristo akumurikire tuzamuke tu Mana turagushimiye ko ubutumwa bwiza ari imbaraga y'Imana ihesha umuntu wese uwizeye gukizwa yaba umuyuda cyangwa umugiriki kandi ijambo ry'Imana ntirikoze isoni tugushimiye ko amagambo yatambutse hano yavuzwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda tubasha kumva twese tubonye rero abantu bahaye Yesu ubugingo bwe bumvise aribo bagwirwaga umvise ubutumwa bwari ubwabo nuwo bwari ubwacu twese ariko hari mwabumvise batakwicara mu ntebe ngo wabirekeraho ngaho si uyu munsi uyu ni umusaruro wa kino giterane abangaba ni benshi mu bwami bw'Imana kuko umuntu umwe arahenda niyo biza kuba ngombwa ko Yesu apfa hakaboneka umuntu umwe Yesu ari kumupfira ari umwe ntabwo yapfuye kuko bazaba benshi yapfuye kuko hari umugeni ugomba gutaha kuko umwana ntama w'Imana gira neza iritani w'Imana n'ikintu giterane twese turimo umwuka w'Imana akomeze kuvugana natwe kandi umwigisha n'umwigishwa basangira ibyiza byose urakoze Imana bizaba tubyemeye gutyo amen. Haleluya, haleluya. Turasaba aba bene data mudufashe protokole badufashe abanyuri hariya abadiyakoni baganire uko babiteguye. Imana ishimwe, dukomere Imana amashyi, muze n'impundu nyinshi cyane. Imana ishimwe, protokole badufasha bakegeza. Okay, tugiye kwakira abaririmbyi. Haleluya. Ese murafashijwe? Murafashijwe? Mutunga ibiganza hariya muvuye ngo Imana imuhe iki? Amen. Dukomere Imana amashyi, muze impundu nyinshi. Imana ikwiye amashimwe. Imana ishimwe. Yego, murakoze. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi ntabwo usanzwe kuri twebwe, n'inkuru nziza. Ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi wo kurya. Kuyobora iyi gahunda none biragoye, ariko umwuka wera aradushoboza. Kandi impinduka zose mubona mwihangana, ndabanje kwisegura. Mu izina rya nde? Betrehemu, tujye kubahereza indirimbo eshatu, muririmbire Imana dufashwe. Abadiyakoni badufashe bategure ibyiyebo, tugiye gutura Imana amaturo. Nitumara kuririmba izo ndirimbo eshatu, turongera turye n'ubundi ibyo kurya by'ijambo ry'Imana. Tuza kugezwaho n'umubyeyi wacu regional. Imana ishimwe. Amavuta rero mubatunge ibiganza, rimwe kabiri gatatu. Amavuta. Amen. Duheshe kugira imitima mishya, uhinduka rwose biduheshe kugira umutima mushya, umutima mishya, guhinduka.